hari hari abakunzi ba Mr john TV nk'uko dusanzwe tugezeho amakuru gatanu kuri gatanu ibintu byakaze noneho noneho twongere dusubiremo ibintu byakaze mu gihugu cya Congo aho abaturage batangiye kwerura ko byanze bikunze muri aya ameza asigaye kugira ngo yongere yiyamamaze perezida giseke di ko bayarambiwe ko batakwihanganira ko arangira bitewe n'urugomo rukomeje gukorerwa muri Congo ubwo perezida kisekedi guhera uyu munsi aho ari bwa bunani na perezida ndayishimiye evarisite ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze uyu mugabo babanye neza ndetse mu buryo bwose ndetse no mu mafuti yose ubu ngubu guhera iki gihe guhereza isaha ingabo zawe zirenga mu gace ka kicanga ubu ibintu bimaze gukora ubu agashya gakomeye cyane aho ingabo za kicanga zirimo zihorera bitewe n'uko umutwe wa emu makumyabiri na gatatu urimo e si raccoglie ora noneho bakagira umujinya bakajya kwahuka mu baturage muri kivu y'amajyaruguru ndetse y'amajyepfo ibintu bikaba bitangiye kugenda bidogeraho mvii kujya kurugamba yrangiza kujya ku rugamba asigaye n'ingabo zawazirendo azo zigahita zitura mu baturage ariko gusa bari bakomeje kujya babikora nk'urugomo rusanzwe ndetse kadasanzwe nibwo mv yabashije kubajarirasiga ubundi babashyira kwikosora gusa mbanza hari ibintu byababayeho ari agateranzamba bashatse kwirukanka birababurira ari nabwo bwo perezida kiseke dubunguku kuri izi saha yaje kugezwaho ikirego gikomeye cyane ko haba harashinjwe umutwe wa zarendo ndetse bikavuga ko uyu mutwe wa zarendo atari inyeshyamba ahubwo ari igisirikare cya farigese bakoze kugira ngo babashe guhindimura abaturage ndetse abagatorutse mu gisirikare cy'AFDSC muri umutwe wa wazire nd ukomeje gukora ibintu bibi cyane nkuko bashatse kubikora kugira ngo babashe kumara abanyamurenge ndetse kugira ngo bazabone uko bitwaza ko ari ingabo zawazirendo ndetse bikavuga ko byanze bikunze ubungubu ibintu byaje gukazwa umurego aho umutwe wa em makumyabiri na gatatu utangiye gutabara abantu benshi cyane ndetse bimwe birenze kuri aya masa rero perezida kisekedi ubwo agiye kugira uruzinduko mu gihugu cya burundi ahasigaye uwundi bakumva ikintu baganiraho ku bijyanye n'umutekano kugira ngo babashe guhira kwitabika uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu kimwe nk'uko ndayishimiye evarisite uyu akaba ari umuperezida wa Burundi akomeje gukora amahano nawe akomeye cyane muri iki gihe rero nk'uko bisanzwe ubu agace ka kicanga ndetse n'agace ka kirorirwe na za kibati ubungubu inyeshyamba za wazirenda ubwo zari zimaze kuzurayo kandi umutwe wa makumyabiri na gatatu ahasiga ubundi bakaba kubita inshuro nyinshi cyane ubu nta kindi amayeri arimo akorwa ku ngabo za faridese aho zabonye y'uko umutwe wa emu makumyabiri na gatatu utaboroheye ndetse bikaba barimo bakora ubwenge bwinshi cyane ndetse no kujijishisha aho ingabo nyinshi cyane ziri kugenda zambaye sevire zikawuka mu baturage ndetse bakaba bari bashaka gukubita uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ariko ku bw'amayeri menshi cyane emuventi turwa ifite ni uko yaba yaje kubigarika ndetse ikaza kubisasira muri iyo munsi nta wundi ubagezaho amakuru ni misita joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihinduka kuri misita joyinda reka dushime abakomeje kuduha sapote natwe twavuze ko tuzajya tubagezaho amakuru yizewe kandi mashyashya kandi ko tuzaha abana gatanu kuri gatanu mu baje pe barinda perezida kisekedi hari ababigizemo uruhare mu kugira ngo jean piyeri Bemba abashe kuva kuri ubu butegetsi ndetse no kuri ngoma ndetse ubu ngubu akaba yari ari minisitiri w'ingabo mu gihugu cya kongo ndetse mu bantu ngo babigizemo uruhare ni uko ari minisitiri w'umubanuro w'amahanga uyu ni ahundi bamwita christopher nk'uko rero dusanzwe tubagezaho amakuru ni uko perezida kisekedi yaba yaraje kumva amabwire ya kirisitofa uyu nguyu akaba ari minisitiri w'umubano w'amahanga akaba yaraje kumva amabwire kuri uyu christopher asigaye aategesibakabasha guirika ubuyobozi bwa jean pieri bemba gusa jean pieri bemba nahe akomeje kubayobera aho kuri izi saho ng barimo bagwana n'imitwe myinshi cyane gusa jeanpieri bemba akomeje gukora amabara ndetse n'ibitangaze byinshi cyane aho umutwe wa em makumyabiri na gatatu ashobora kuwushyigikira bimwe birenze cyane aho uyu uh, mutwe wa em makumyabiri na gatatu ubu uh, urimo uh, kice gikomeye cyane ndetse no kugira ngo amabanga yose kugira ngo babashe gukubita uyu mutwe uyu mutwe kugira ngo ubashe kuwuhashya igisirikare cya faridese ni uko bari koherezwa amabanga yose ndetse bikaba binashoboka ko uyu mutwe wari mu makumyabiri na gatatu bikaba bishoboka ko waba wari amabanga y'igihugu cya Congo. nkuko rero dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu ni uko kuri izi sahamu perezida Gisekedi mu kutumvikana neza n'igihugu cyaho ubwanwa nuko yahise avuga ko agiye gucyura ziriya mu nziza zari zigiye kuwamara hafi imyaka ingahe yose gusa turategereje ko turebe ko biza gutwogwa mu gihe yaba atangiye kuzana agasura keza perezida kisekedi mu gihe cyo kwiyamamaza ndetse akaba yar ashigaje igihe cy'amezi makeya ndetse ntabwo twavuga ko ari amezi menshi cyane ni amezi abiri n'igice ari kubura kugira ngo abashe kwiyamamaza indi mpanda ya kabiri gusa ababitangaza n'uko baje gutangaza ko ibi bintu bitashoboka bitewe n'uko ari gukora akaduruvayo gakomeye cyane ndetse kuba yaba nafite amahirwe makeya kugira ngo yongere ayobore igihugu cya kongo Joseph kabiri ubwo yatangazaga ubwo yatangazaga ko byanze bikunze kugira ngo perezida kisekedi ngo ububandi bwe ko atari ubw'ubu uko ari ubwa kera nuko ngo yaje kubigira ingeso ikomeye cyane nuko hari ikintu yaje guhindura muri we nuko ngo ububandi bwe bumaze igihe kugira ngo akomeze ayobore iyi manda ndetse na n'amanda ye inatinde bayongeze nuko yaba ari guteza akaduruvayo ndetse ubu ngubu akaba ari gushaka ni uko uzana ubundi bwenge mu baturage kugira ngo babashe kugira akanyamuneza kugira ngo bazongere babatore kandi muziko mu minsi yashize twababwiye ko amafoto yari amanitse ku byapau mu mihanda hirya no hino abaturage b'abakongomani baje kugira umujinya bakayatwikira mu nzira naho undi ubagezaho ni na undi ubagezaho amakuru ni misita junda kimwe kuko ntakijya gihinduka mwe bw'icyo umusabwa ni ugukora cyangwa se sabusukura kuko ubw'inkunga mukomeje kudutera ntacyatuma tuta ntacyatuma tutabashyigikira mu kubazanira amakuru mashyashya cyane ndetse yizewe mutibajya no gukanda kuri ka kazu kugira ngo buri kiganiro cyose twapfudinze kijye kibagereraho gihe yuko duhari ku bwanyu mudahari ntitwakomeza gukora ndetse tukaba tuvuga ko tugiye kuziyemeza kuzajya tubagezaho amakuru mashyashya yizewe amakuru tugiye kubagezaho kuri izi saha ni uko ubu ibintu byakaze ndetse bikaba bigiye gukoreshwa ingamba zikomeye cyane ndetse no mu buryo bukomeye cyane bya nyabyo amakuru tugiye kubagezaho mu gihugu cya congo kuri izi saa perezida kiseke dubwo yateguraga inama yo kugira ngo ajye ujya kubona ndayishimye evariite nuko yaje kugaragaza ko agomba kujyayo byihutirwa ndetse akaba azagirayo uruzinduko rw'iminsi ibiri bakaganira ku kibazo cy'umutekano nduzi yuko evarisite ariwe ugomba kuzamufasha muri iki kibazo cya em makumyabiri na gatatu ngo waasiga ubundi bakagihika mu gihe mu minsi yariishize yari, mu gihugu cya burundi ubwo kivuganag ingabo za emu, m makumyabiri gatatu asigaye na, ma na gata nayo ikagira umujinya ari nabwo yaje kuritagura abajenerari babiri bakomeye cyane ba burundi asigaye izi ngabo za redi tabara nazo za, ziza kwawuka mu ngabo z'abarundi bitewe n'uko nabo bakivuyemo bibababaje ndetse bikaza kuvuga ko uyu mutwe wa red tabara noneho ahantu uri kurwana n'ahantu na hamwe uri kwigira ushyigikira habe na gatoya perezida wa rero nk'uko tumaze kubatangariza ko agiye mu ruzinduko rukomeye cyane nta yandi reka amakuru yacu tuyasoreze hano ayandi ari bwa tugero turahita tuyabagerezaho ku gihe nta wundi mwama avuga ngo ni misita joyin da amakuru yacu tuyasoreze hano turaza kubagezaho ayandi mu